Ndaje kandi ndaje ngana igicumbi gicucitse umuco, igicaniro cy'iwacu kizira gucumba. Ndaje kandi ndaje ngana umuco w'iwacu, ntugacike uhindura ico. Ndaje kandi ndaje ngana igicumbi gicumbikira inshuti, inshuti z'iwacu zizira amacakubiri, ndavuga aho iwacu i Rwanda. Ndaje kandi ndaje, ndi isimbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi. Nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi mwene Kanyarwanda, uwabihakana namugwisha ishyanga, agaha iby'imahanga kandi amahanga ahana. Akazi irajwe ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira umuntu, by'umwihariko ikibangamira Umunyarwanda. Mbaye ndumuriza abageni Nadi. Ariko yemwe, hirya ahangaha mperutse kumva inkuru y'incamugongo, iyo nyagwa iranshengura rwose, umutima wanjye wenda gusandara. Nibaza ibyabaye biranyobera, naho nubwo ni icupa ryaciye umugongo abangana mama, iryo cupa ryaciye umugongo abanyibarutse, iryo ni icupa nyabakiryogatsinda maye. Ngo icupa ryahinduye abasore, ngo ikiririmo n'izo nkwano, naho ngo ryo ubwaryo ryasimbuye abagabo. Ariko iryo cupa ni icupa nyabaki. Byagiye gushya birashyuha, babanza kwita abasaza banjye amagweja, maye ngo bashaka ba sitiyu. None dore ngaho ba sitiyu basimbuwe na Heineken. Ariko iryo cupa ni icupa nyabakimwoka byara. Mbega mwambwiye iryo cupa ryatumye umwari w'u Rwanda yambara ubuce, akagenda acurika ibicece ngo akeneye ibiceri. Ariko iryo cupa ni icupa nyabaki ryatumye ibyana bishyira ku karubanda, aranga yigira icyo ntazi, ati: "Ibibero byanjye reka mbishyire ku gasozi maze nkunda mbona amaronko." Ariko ayo ni maronko nyabaki mwabari b'u Rwanda mwe? Njye naragiye ndabona koko, ariko nk'ibi ni iki? Umucuranzi urakendeye, turawuciye tuwuhindura ico, aho twakicaye mu gikari ngo maze dukuba akabero c'akabogi, tugaruke ku muco gakondo. Gucunda byarabananiye, ibyo byo ntimubikozwa, maye ngo muri abaviziyo muke guhora muceza mu tubari. Ariko uko guceza maye bizabageza kuki? Iyo mwari muzi u Rwanda rwacu, ntabwo mwagakomeje muri ibyo ngibyo, mwagakunze mugakora rukanda rukagera kure, dore cyane ko dufite intore y'ikirenga yo kabyara igahoraho. Uwo nguwo wemeye kuduha ijambo nk'abakobwa, ariko disi ntiyigeze yemera kuduha ijambo ngo dukunde tuzambaguze ibyiza yaduhaye. Yaduhaye ijambo twambaye injamba, aremera tugera ijabiro, none dore rwose agaciro kacu turagataye. Ariko se yaba ariyo mpamvu twitwara uko tubonye bahu? Ariko mwokabyara mwe, nanjye ubu byandenze. Babyeyi mwatubyaye koko, mwankundiye mukagaruka, mukongera mukaduha za manuro, tukumva, tukongera tukabumvira, kugira ngo dusubire ku muco wacu, tureke kuwuca mwokabyara mwe. Ariko iri cupa ubundi ni icupa nyabaki? Iri cupa rinzengereje rikagera imahanga, rikanyanduriza umuco, ni kuki mutankundira ngo turice riva aho ngaho, dutekereza maze tugasubira ku muco wacu? Ariko ubundi iri cupa ni nyabaki, basaza banjye? Data wankundiye ukagaruka ukivuga imyato, ababyeyi bakavuza impundu zitari imuha, maze nanjye nkitsamo, dore ko ndi umukobwa wanyu, nkasubira kuri wa muco, nkicara burundu rwose nkatuza. Ariko kandi iri cupa nanone rikomeje kunzoka, ndahindukira bakambwira ngo: "Ese nawe uzi icupa?" Iryo cupa ryo ryanzonze aho njye nabereye, numvise nshaka kurita rwose, nkarita rikagera kure, nkakomeza umuco wanjye. Ariko ubundi ubu barumuna bacu bazadusoromaho izihe mbuto, ko twanze tukabazonga tubazengereza, intekerezo zabo twazihinduye izo kwiyica, ndetse yemwe hato na hato dutekereza kwiyahura? Ariko ubundi niki kibidutera? Mu nkundire dukure amaboko mu mifuka, maze dukunde dukaze ingamba, tuzamure ibiganza byacu, dukore, twihangire imirimo, abafite impano bazigaragaza, ariko kandi nanone batagiye kwiyahuza amacupa hato na hato. Za ndwara twandurira aho hirya nta nubwo zikibatera ubwoba, ngo icyago ni ugutwara inda. Niba no gutwara inda ni ukwagura umuryango, nubwo nabyo atari byiza, ariko kandi nanone gusebya umuco si cyo cy'ingenzi. Mbe niki twakora? Reka ncumbikire ahangaha, ndumva iby'icupa rikomeje kunzonga, rikomeje kunzenguruka mu bwonko. Ngewe aho nariboneye nabwiye urungano rwanjye ntimumbabarire, murireke dutane naryo, turyitaze, ahubwo tugaruke ku muco wacu, hehe no kuzongera kuryakira. Ndi isimbi risobetse ibyiza, risobanuye byinshi mu mitima ya benshi, nzira gusuhereza abansanga n'abo nsanga, nkunda gususurutsa abangana n'abo ngana. Ndi umwari w'Umunyarwandakazi urajwe ishinga no gushinga umushinga ushingiye ku kurwanya ikibi cyose kibangamira umuntu, by'umwihariko ikibangamira Umunyarwanda. Umva ye, ndi mwene Kanyarwanda, uwabihakana namugusha ishyanga, agaha iby'imahanga kandi amahanga ahanda. Ndumuriza abageni Nadia.